Muraho neza, ndabasuhuje by'umwihariko mwe muduhema gukurikirana ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi, aho murereye hose mu bice bigiye bitandukanye, haba hanze y'igihugu cyacu, mu bihugu bigiye bitandukanye, ndabasuhuje cyane. Uyu munsi tugiye kwerekeza mu gihugu cya Uganda, kurebera hamwe ubuzima bwa Jose Chameleone uko buhagaze muri aka kanya. Ni nyuma y'uko Jose Chameleone afashwe n'indwara itunguranye cyane, akajyanwa mu bitaro bya Uganda bikananirana, akajyanwa muri Amerika, nyuma y'icyumweru kimwe akongera akagarurwa mu gihugu cya Uganda. Ubu noneho ubuzima bwe bwongeye kujya mu kangaratete, byongeye gusubira bidubi. Ubuzima bwe ubu buri habi muri aka kanya, ku buryo ushobora kumva isaha n'isaha Jose Chameleone ashizemo umwuka. Jose Chameleone ni umuhanzi ukunzwe hariya mu gihugu cya Uganda, cyane cyane ahitinze mu myaka yashize, ariko nanone mu gihugu cya Uganda yari agifite abakunzi benshi cyane bamufana. Si muri Uganda gusa, ni no muri Afurika muri rusange afite abakunzi benshi cyane. Ndamutse mvuze ko Jose Chameleone ari umwe mu bahanzi beza bufite, sinaba mbeshe. Ndamutse mvuze ko Jose Chameleone ari umwe mu beza mu bahanzi bo muri Afurika yaba yarigeze, sinaba mbeshe. Ibyo birazwi, nta muntu utazi Jose Chameleone, haba muri Afurika ndetse no ku isi hose muri rusange. Ubu Jose Chameleone ubuzima bwe buri mu kaga gakomeye cyane, isaha n'isaha ushobora kumva ashizemo umwuka. Jose Chameleone ni nyuma y'uko mu minsi yashize yaje kurwara bitunguranye, yerekeza kwa muganga hari Kampala mu murwa mukuru wa Uganda, birananirana, bafata icyemezo cyo kumujyana muri Amerika. Muri Amerika yamaze ibyumweru bigera kuri 2 arimo kwitabwaho na ba baganga b'inararibonye mu kuvura indwara z'umutima. Ibyumweru 2 baramusezereye, aragaruka mu gihugu cya Uganda. None uyu munsi ahagana saa 7 z'amanywa nibwo Jose Chameleone yari ari wewe mu rugo, haza kugira ikibazo cyo kubura umwuka, ku buryo byasabye abaganga bakomeye cyane ndetse na ambulance iramwihutana kwa muganga. Bakimara kugera mu bitaro bikuru i Kampala, bahise bafata umwanzuro wo kongera kumwuriza indege bakamushyira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bakajya kumukurikirana bakareba ikibazo afite. Jose Chameleone harimwo ibitangazamakuru byatangiye gutangaza bivuga ko impamvu arimo kugwaragurika cyane yaba ari ibiyobyabwenge yaba yarafashe byinshi cyane, akaba ariyo mpamvu irimo kubitera. Ibyo ni ibitangazamakuru birimo kumwandikaho inkuru zigiye zitandukanye hirya no hino ku isi. Ibana nanjye muri iki kiganiro umenye byinshi kuri uyu muhanzi Jose Chameleone, umenye impamvu nyamukuru arimo kuvurizwa muri Amerika, umenye n'indwara ya nyayo arwaye ituma Jose Chameleone ava mu gihugu cya Uganda akanenga imigabane akajya i Burayi muri Amerika kugira ngo ajye kwivurizayo. Wowe ugeze kuri channel bwa mbere kana kuri buto subscribe niba utarayikora, nawe wayikoze ndagushimiye cyane. Wibuka gukanda like, share ndetse na comment kugira ngo breaking news tukugezaho uzajye uzibona mu ba mbere. Inkwaye ikaze. Abahanzi bagiye batandukanye, haba mu gihugu cya Uganda, mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, Tanzania, South Africa, abakongomani bagiye batandukanye muri rusange, abagiye bakorana indirimbo cyane cyane na Jose Chameleone, barimo kumwihanganisha mu buryo bukomeye cyane, bamwifuriza gukira. Usibye ko amahirwe yo kubaho y'ubuzima bwa Jose Chameleone ari nka 20% kuko ubuzima bwe buri mu kangaratete gakomeye cyane. Isaha n'isaha ushobora kumva Jose Chameleone birangiye ashizemo umwuka, kuko ibitangazamakuru byo muri Uganda byakoze inkuru birimo kuvuga ko ubuzima bwa Jose Chameleone buri habi, bamukuye mu rugo nta nkuru, asa nk'uwarangiye. Iyo nkomeza kwihanganisha abakunzi ba Jose Chameleone ndetse n'umuryango we muri rusange, mbifuriza gukira cyangwa se mbifuza ko Jose Chameleone yakongera agakira
akagaruka mu buzima busanzwe, agakomeza ibikorwa bye by'umuziki hariya mu gihugu cya Uganda. Ibyo nibyo abakunzi be twese turimo kwifuza. Reka ngushimire twabonye muri iki kiganiro. Njye mwari kumwe Enari Pacifique. Ikora subscribe niba utarayikora, nawe wayikoze ndagushimiye cyane. Reka dusubire mu biganiro bikurikira, amakuru abagezweho ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Mukomeze kugira ibihe byiza, ndabakunda cyane. Ciao ciao.